bari mwumvikanye abubu bajya gushaka n'abamwumvikanye mu bato n'umwe cyangwa se ndi barutu ntabwo ari nka bimwe bya kera ubu babiziranye aho babajije abagore bati twebwe n'umwe twumvikanye hari n'abasigaye babanza bakavuga bati reka tubanze tumare imyaka runaka turye ubuzima babyita kurya ubuzima abakecuru n'imwarimu tubanze twihire ubuzima mu myaka itatu cyangwa itanu tuzabe tubyara nabyo ni uburenganzira bwawe ariko icyo nshaka kwibariza abaje gusezerana uyu munsi by'amatsiko ni ukubabaza mu rugo iwanyu ndibaza ko mwaganiriye inshuro nyinshi kuri ejo hazaza h'umuryango mugiye kubaka mu rugo rwa Nyamini mwumvikanye ko umurongo ngenderwaho w'imiyoborere uzabuwe ninde uzayobora uwo muryango wanyu wa muryango navuze ugizwe n'ibyo byiciro byose by'abantu umwana ntakora ibye ngo birangira umugore ngo akore ibye birangira umugabo akora ibye birangira umushyitsi aze mu rugo avuye ahandi birangira n'ibindi ubwo iwanyu mwumvikanye ko imiyoborere y'urugo rwiza mu yandi magambo ninde uzaba umuyobozi mu rugo rwanyu mu bwumvikane mwagire ariko niba mwarimu utaranabigeraho cyangwa utarabiganiriye ntabwo wifura utubwire uti rwose ibyo bintu twari tutarabigeraho mwumva z'ibindi ariko niba mwarabiganiyeho cyangwa mwarabigezeho nkeneye kumenya mu bwumvikane bwanyu niba uzayobora umuryango wanyu mwese hamwe muzafatikanya kurebwa hari igihugu ku isi bari bumva kiyoborwa n'abaperezida babiri haba hari perezida cyangwa hari umwami hakaba mu bihugu bigendera ku bwami haba hari umwami hakaba n'uwo nakwita nka minisitiri w'intebe uba ugomba gukorana ibintu byose mu bihugu bigendera kuri repubulika haba hari perezida hakaba na minisitiri w'intebe n'abaminisitiri guverinoma n'abandi nkavuga uko inzego zigenda zikurikirana buriya n'urugo ntirutandukanye n'iyo sitirukire n'iyo miterere mwebwe iwanyu ho ntabwo byashoboka ko mwese mwaruyobora haba amakimbirane ashingiye ku buyobozi ninde uri hasi ninde uri hejuru ninde uyobora ni wowe uyobora induru zikavuga ndashaka kumenya umuryango iwanyu icyo mwumvikane niba mwarimu utaranabyumvikanaho none ubitubwire cyangwa reka nibarize juma akunganire n'ubundi mugomba kunganira juma tubwire hagati yawe na amina ninde uzaba umuyobozi mu muryango wanyu ushobora no kutaba hagati yawe nawe yenda mukamwa mu biganiro byanyu umwana agennye ko urugo rwanyu ruzayoborwa n'umwana wanyu w'ifu cyangwa rukazayoborwa n'umuyobozi w'umudugudu w'aho mutuye cyangwa mukazatanga itangazo ritanga akazi mu rugo rwa Juma na Amina hari umwanya w'akazi abifuza kuzayobora urugo rwacu bakifuzaho bujuje ibi n'ibi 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 mugatanga igihe ntarengwa abantu bakazana amadosiye simbizi mutubwire icyo mwumvikanye mu muryango wanyu kugira ngo hirindwe ka kajagari kabaho igihe nta gahunda mugendera mu muryango wanyu juma niwe mbaga ndumva ntumbwire uko ubyumva umbwire ibyo mwaganiriye uko biri mu cyumba rwo rwose kuko niba mugenda ubona n'ibyo uzabiyobora nawe akabyunganira ko mu muhanda amashyize muzi niba amena abyemera none bwaba ari ubuyobozi ashimutiye ahangaha mugenzi we atabyemera ngo aho se mwumva byaba ari amena niko bimeze ntubyemeranwa wowe se ukazaba ushinzwe iki mu muryango niba azaba ari umuyobozi mukuru mu rugo wowe ubarizwa uzasiga urindorereze uzajya umwunganira mwuzuzanye reba birangiye ukigezeho tumushimire nawe ndagira ngo usobanure impamvu iki kibazo tukibaza iyo tubaze iki kibazo ari ukugira ngo tumenye niba buri wese bya bindi natangiye imbuto nimba buri wese azi inshingano ze mu rugo niwe ugomba kuba uri ku ruhembe buriya niyo mpamvu n'umugabo atagomba kurara niyo mpamvu bitakwiye ko umugabo akwiye kurarira kuko urugo ruramutse hari ikiruteye ntabwo umugore ari wari ukwiye kuba ajya ku bikingi by'amarembo guhangana n'uteye kuko umugabo niwe mutwe w'urugo
amategeko yacu aha cyane agaciro umuco kuko uretse no kuba amategeko yacu agena ko umugabo ari umuyobozi w'urugo n'umuco wacu ushimangira ko umugabo burya ari we mutware mu rugo iyo byumvikana neza umutware hari ubwo iryo jambo rikoreshwa abantu bakanaritwara nabi umuntu agahinduka umutwaro ukabyimba akaremera buryo umuntu ashobora kuba umutwaro kuri mugenzi we ukajya ubona umuntu agenda yarashize mu rugo kubera ibibazo bitandukanye bimuremereye yaburiye ibisubizo bituruka ku myitwarire bituruka ku mikorere bituruka ku miterere ya mugenzi we bashakanye kuko adafite icyo abihinduza rero mu muryango wanyu igihe cyose bibaye ngombwa cyane cyane ushobora kugira ingaruka mu rugo rwanyu kuba kuri umuyobozi mu rugo ntivuga ko uri intavugirwamo ujye wica uvuge ngo ndategetse cyangwa ngo ndavuzemo mugomba kujya inama ku nyungu z'umuryango wanyu wose nanone kandi rwose turagira ngo tubyibutse tubishimangire nubwo mbibabwira bombi muzarinda n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose ryaba iryo ku mubiri ryaba iryo mu magambo kuko ayo mahohoterwa yo mbubu ubu arahari aho umugabo yibasira umugore we ahondagura inshyi imigeri inkoni rimwe na rimwe n'abagore nabo bakubikira abagabo babo bakabakorera ihohoterwa kuko nabyo tujya tubibona cyangwa se tukabyumva iminsi yashize muri Kamembe icyo kibazo twarakigizeho abashakanye umugore yishe umugabo we buriya bigera kuri uriya rwego hari ibindi biba byarabanjirije umwanzuro nk'uwo waho umuntu afata mugenzi we akamwambura ubuzima ntabwo rero twifuza kumva amakimbirane mu rugo rwanyu kandi ubushobozi bwo kubikumira no kubyirinda murabufite ndaza kubisorezaho mu kanya mbibabwira cagase uzaruhe juma mu buryo budacagase burya kimwe mu bintu bituma umugabo anyurwa n'urugo rwe n'urukundo rutarimo buryarya ni ukumwubaha ni ukumwumvira burya ntabwo umugabo kugira ngo anyurwe mu rugo akeneye ibintu bihambaye mu rugo rwe akeneye respect guhabwa agaciro nk'umugabo mu rugo kwitabwaho n'urwo rukundo ruhagije twavugaga ariko bibaye guhangana jya hariya nanjye njya aha tujye mu mitsi ntabwo urwo rugo rushobora kugeraho urugero gusa uko umugabo akeneye urwo rukundo kuko akeneye iyo respect icyo cyubahiro n'agaciro mu muryango we nk'umuntu uruhangayikira jya umenya ko n'umugore wawe niko akeneye urwo rukundo akeneye kubwirwa neza akeneye gukorerwa ibyiza akeneye kwitabwaho mu mvugo z'uba byita keya ntubizi amin juma ntubizi keya yenda abasaza n'abakecuru bashobora kutabimenya ariko ibyo bintu byitwa keya byateye bene byo barabizi umutungo ntabwo dushobora gutandukana tutawugarutseho kuko waba muke waba mwinshi iyo udacunzwe mu buryo bwumvikanweho uba intandaro n'isoko y'amakimbirane mu muryango mujya mwumva abantu bapfa metero imwe bakaburana kugera mu rukiko rw'ikirenga cyangwa amasantimetero ni ikigaragaza inyota y'umuntu yo kubarara ku bintu nka natwe noneho abashakanye iyo batabyumvikanaho hari abantu bagira imyumvire yo kumva ko baba bakwiye gushakana umugore afite utuntu yahishe bamwe baramugiye mu matwi abagore ba nyina wabo ba nyirasenge mu mbabaresi mwumvuga cyangwa n'inshuti ze zindi ngo ziramugira inama bati bati umugabo umugabo n'umwana w'iki mu nyumvire namwe zo mvuga bati umugabo n'umwana wundi ntawamenya rwose ugomba kugira akantu kawe kazakurwanaho mu gihe agutaye cyangwa aguhemukiye n'umugore n'umugabo nawe ku rundi ruhande ati abagore reka da abagore ni bamwe na bamwe baba ari injiji barasesagura ngomba kugira akantu kanjye k'umwihariko ntabwo ibyo bintu ari byo rwose iyo wiyemeje kubana na mugenzi wawe uri kuki wagira icyo umukinga cyangwa umuhisha nubwo waba udashaka ko yenda kimugirira inyungu runaka bikore ku nyungu y'ejo hazaza y'abagize umuryango wawe harimo n'abana harya ubwo ntibabihombeyemo ntabwo ari ibyo bintu byo gukingana no guhishana ari ibintu bijyanye n'igihe rwose ni ibintu bishaje juma nizere ko ntacyo wakinze mugenzi wawe kandi nawe nizere ko ntacyo wamukinze
kandi ikirutaho kubigira bibi nuko igihe mugenzi wamenye ko hari icyo wamuhishe cyangwa wari waramukinze bishobora kuba intandaro yo kugutera icyizere burundu no mu bindi byose ukavuga ati wa muntu twabanye burya ari umunyabinyoma muzirinde rero ko umwe yagira ibyo yicuza cyangwa abona nk'ibimenyetso by'uko mwubakiye ku nyuma kandi yenda atari nabyo ibintu rero byaba bike byaba byinshi uzagerageze kubisangira neza ni nayo mpamvu n'ubuyobozi bwagennye uburyo butatu bubushyira imbere yanyu mwa mugomba gukoresha no guhitamo ubwo mwumva bubakwiriye bubabereye mu micungire y'umutungo wanyu ubwa mbere ni ubwitwa ivangamutungo rusange ibyo mubusezeranye ni amasezerano umugabo n'umugore mwamugiriye imbere y'imiryango n'ubuyobozi bwamwemeje kunganya uburenganzira ku mitungo yanyu yose iyimukanwa n'itimukanwa ibyo muzazungura n'ibyo muzahabwa nk'impano yewe no kugera ku madeni niba muyafite cyangwa muzagira nyuma yo kubara uburyo bwa kabiri ni ubwitwa ivangamutungo muhahano cyangwa uwo muhahano ngo ni uburyo mu busezeranye umugabo n'umugore mwamwemeje kunganya uburenganzira ku mitungo muzagira nyuma y'uko musezeranye ni ukuvuga uhereye uyu munsi ariko imitungo Juma yari afite n'iyo Amina yari afite mbere y'uko muza gusezerana icyo gihe buri wese akayigumana ho ubwigenge ntavogerwa na mugenzi we uburyo bwa gatatu ni ubwitwa ivanguramutungo ryo risesuye ubwo buryo mu busezeranye nk'umugabo n'umugore ubwo mwamwiyemeje ko muvangura imitungo yanyu yose buri wese akazamenya imitungo ye kandi akayigengaho n'undi akamenye kandi akayigengaho ntavogerwa na mugenzi we gusa icyitonderwa ku basezeranye ubu buryo iyo mu busezeranye mukaramuka mubwitwaje umwe cyangwa undi agasesagura umutungo we yitwaje ko bavanga bitari mu nyungu z'umuryango amategeko yaca uburenganzira mugenzi we ko ashobora gusaba ko umutungo ari gusesagura awamburwa mu nyungu z'umuryango akemererwa kuwucunga ngo ubu buryo butatu buteganywa n'amategeko yacu zamina batubwire uburyo bahisemo namwe mubumenye mubwumve bityo natwe tubushyire mu bitabo byacu niba ari n'ibanga nabwo barabitubwira twikomereze hari igihe bahitamo ko biba ibanga ryabo kugira ngo birinde ab'isi bashobora gutangira gukomanta ku buryo runaka bahise abarongera mumbaze aba bageni bacu mutubwire ni ibanga cyangwa murabutubwira uwari wese yadusubiza ibangamye kandi mutubwire rero muri ubwo buryo ko ari butatu nakundisha mwamusobanukiwe kandi isaha mwagombye kuba mwabumviye na mbere y'uko muze mwabonye kuba mwarabyumvikanye mwahisemo ubuhe buryo uwo ari wese adusubize nkuko amaze umbwira uko byumva mbwira ibyo mwumvikanye ni ivangamutungo risesuye ubwo buryo ko ntabwo tugera mu mategeko yacu nubwo mwihimbiza ivangamutungo kuko tugira n'ivangamutungo muhanga ivangamutungo rusange niryo mwumvikanye amina niryo mwumvikanye tubashimire cyane ubwo icyo bivuze ko mwiyemeje kunganya uburenganzira ku mitungo yanyu yose umwe niyambara kamambiri z'undi ntazatere hejuru undi nafate sume ye ntazatere hejuru niba uyu munsi ufite moto uyemere kuba yayigendaho igihe ashakiye cyangwa akayitiza nawe ushobora kuyigurisha mutabyumvikanyeho nk'uko nawe niba ari ayifite adashobora kuyigurisha mutabyumvikanyeho n'ibindi ubwo mwese n'uburenganzira bungana kandi kizikire urugo rwabo ruhagame cyangwa ruhungabanire ku kantu k'ubusabusa batumvikanyeho ni ngombwa rero ko mu rugo rwanyu muzajya mushyira imbere ibintu uza gusorezaho mu kanya uko ari bitatu ariko n'iyo biramutse binaniranye kuko nabyo bishobora kubaho hari ibintu bitatu ngira ngo mbwira abaje gusezerana cyangwa mbibutse ko ari byo twe tubona
amategeko yacu yemera bishobora kugenderwaho musesa amasezerano muri bugirira icya mbere ni igihe umwe mu bashakanye yitabye imana umwe yitabye imana amasezerano mwari mufitanye arangiriraho icyo ubanza nta n'uburyo twagikontrola ngo tugikomere nk'abantu igihe imana ishakiye niho ibikorera ariko kuri Amina na Juma bizaze kera cyane kera cyane ngo nimugiye nanjye ntazi uko kizaba kingana icya kabiri ariko cyo dushobora gukumira nuko umugabo cyangwa umugore utaye urugo akamara amezi 12 bagenzi we nta makuru afite y'ibyarimo naho ari bikaba bimubangamiye kandi akaba bifite ibimenyetso nimwe mu mpamvu yashingirwa asaba ko umubano wanyu urangiriraho mugasesa amasezerano icya gatatu nyenda aricyo nsorezaho ni ingeso zitandukanye zokama umwe mu bashakanye mugenzi we bikamanura kuzihanganira nabyo bishobora kubaho ingeso zitandukanye z'ubuharike zo gucana inyuma z'ubushoreke z'ubusinzi z'ubujura n'izindi ngeso mbi zishobora gutesha agaciro wazikoze ariko bikarangira zinagatesheje utazikoze gusa kora ko bafitanye isano tubahaye uwo mwanya akoramo bahaye amashyi ntibyatuma bigenda neza murakoze ku byo mwizezanyije mu kanya turabishimangira mubishyire mu nayo no mu bitabo hano tubishimire se muhindukira kandi ntarabemera maze mubarebe bagira ngo tubaze inteko iteraniye ahangaha nimba hari umuntu ubona hari icyatuma cyangwa umuziro wabo hari watuma w'imana Amina tutamwemerera gusezerana n'uwo yikundiye Munyaneza Juma aya niyo mahirwe yanyu turifuza kumenya niba hari uwababona hari umuziro n'umwe Munyaneza Juma yaba afite watuma tutamwemera gusezerana n'uwo yihitiyemo w'imana Amina hari uhari ni ababyeyi mwese twakoze kwa kundi twamye tuyita ndagira ngo n'abandi mbasabe banegere imbere hano twakira amasezerano yabo ngomba kugashyira hejuru cyane ushatse ndavuga akafasha kibendera ushobora hagati ugasoma indahiro cyane tangira indahiro ngiye aho ngaho imbere njyewe Munyaneza Juma maze kumva icyo amategeko asaba abashakanye n'agahato nemeye ko uw'Imana Amina ambera umugore kazabantu ko twabigerekije ko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda biteganya njyewe uw'Imana Amina maze kumva icyo amategeko asaba abashakanye ntagahato nemeye ko Munyaneza Juma ambere kazabantu kuko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya
Njyewe ni Vuguruzwa Gervais umwanditsi w'irangamimerere umurenge wa Kamembe maze kumva amasezerano hagati ya Munyaneza Juma na Uwimana Amina bagiriye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko kuva ubu nemeje ko bashyingiranwe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ikimenyetso cy'uko kuva none bahinduye icyo twitiranga imimerere. Ntabwo tuwusoza kuko uzasorezwa mu miryango w'abatangiriye akicara. Aho watangiriye naho uzasorezwa nagira ngo tuwusubike dukomeza nk'uko twakomeje kubivuga kwifuriza aba bageni ibirori byiza ariko cyane cyane kuzagira urugo rwiza. Nsoza nsaba ko abari aha mwese imiryango n'inshuti n'abavandimwe n'abataraha namwe muhora muzirikana inshingano mufite yo kubaherekeza mu rugo mu rugendo rw'urugo batangiye ibirangirana no kwishimira ibirori bya none n'ejo gusa ahubwo mukomeze kubashyigikira no kubaba hafi kuko bakeneye inama zanyu ariko cyane cyane bakeneye ko abubatse ingo na mbere hose mwabera urugero kandi rwiza. Gusa nabo turabasaba ko bazaharanira kugira urugo rwiza ruzabera icyitegererezo abato kuri bo kuko birashoboka yaba ngombwa bakanebera n'icyitegererezo n'abakuru kuri bo kugira urugo rwiza birashoboka. Gusa ngasoza nanabibutsa ko nubwo ntari umuvugabutumwa cyangwa umunyedini ariko turanasoza twibutsa ko n'Imana igomba kugira umwanya mu rugo rwanyu nabo muzahoremo. Rakoze rero urugo rwiza.